uratekereza umuntu wabaga afite umugore badahuje ubwoko umugore wamubyariye umugore uyakunze akamwica abacu koko baragiye nakundi twabigenze wowe haranira kuvuga ngo akakanya hagize nuwagiye uza yavuga ati wow ikindi numvaga nshaka gushima inkotanyi ngundi inkotanyi cyane genocide ntabwo ari ikintu cyateguwe mu isaha imwe cyangwa mu muntu Gasaro TV ba Gasaro TV turabasujeho muri impande zose ndetse dukomeza kwihanganisha cyane abanyarwanda muri rusange muri bihe bitoroshye byo kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994 ndetse nongeraho ngo nukwibuka twiyubaka uyu munsi rero turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane muzi muri sinema reka muhe ikaze atangira twibwira urakoze cyane nitwa Kirenga Safina Kirenga Safina Safi ya makuru ndabizi ko ni ibihe bitoroshye ni ibihe bibabaje cyangwa se bishengura imitima ya benshi ariko reka nkubwire ngo komera urakoze cyane hanyuma Safi hari indirimbo imaze iminsi isohotse irimo abastari benshi cyane bagiye batandukanye bandimbati ba Clapton ba Samantha benshi batandukanye ariko iriya ndirimbo igitekerezo cyavuye ku mukobwa Peter Safina kira gitekerezo cyaje gute urakoze igitekerezo rero nari maze igihe imyaka itari mike ntekereza ko numva hari nange umusanzu natanga mu bijyanye no kwibuka muri iminsi jana cyangwa ibi bihe abanyarwanda tujya tunyuramo byo kwibuka abacu bazize uko bavutse hanyuma ariko ntago nigeze ntekereza ku ndirimbo bwa mbere numvaga nzakora nk'aga short film gato cyane kamwe kaba gafite nk'iminota ingahe cyangwa se nkakora nkunda poem mu busanzwe nkunda ama poem arananryohera kubona abantu bavuga imivugo cyane cyane muri ibi bihe biranryohera ndabikunda cyane hanyuma hari ukuntu njya ngira impano yo guhimba ubutumwa bugufi bujyanye n'iminsi tuba turimo cyangwa imyaka tuba tugezemo yo kwibuka nk'ubu tugeze ku mwaka 2027 iyo mpano igiza kandi igiza muri ibi bihe ntago ikindi gihe njya niba ari uko wenda ntajya mbiha umwanya ariko ndabizi ko hari benshi njya mbikora hari benshi bajya banyifashisha muri ibi bihe nkakora ubutumwa bugufi bujyanye n'ubutumwa bw'icyizere cyangwa ubutumwa bwo kwibuka rero nabikoze igihe kirekire mbimazemo igihe kirekire buri mwaka rwose mbafite ahantu bagiye bavuga ubutumwa natekereje cyangwa nahimbye numva kandi numva mbiko kandi nkabikora nkabona bitanze umusaruro bufashije abantu barabukunze bukomeje imitima y'abantu cyane rero nza gutekereza ese kuki ntashobora gufata bwa butumwa njya mpimba noneho nkabukoramo nk'umuvugo kuko n'imivugo mu gihe cyo kwibuka njya nyivuga ahantu henshi hatandukanye mu ma association wenda mbamo atandukanye y'abarokotse genocide yakorewe abatutsi ariko bikarangira nyine muri iyi minsi ijana bikarangira simbikomeze nk'ikomereza ubuzima busanzwe nza gutekereza kuki ntazavuga wenda umuvugo nkawukora na video yawo nkawusohora hanze ufite ubutumwa nk'uko njya mbivuga hantu runaka twagiye kwibuka kandi abantu ukabona birabakomeje bibahaye icyizere ariko nyine njye bikarangiranya n'iyi minsi ijana nza gutekereza kuba nakora umuvugo nka ushutinga nyine nka video nka usohora n'ubundi ariko kubera ko activity ibintu byinshi umuntu aba afite bitandukanye by'ubuzima busanzwe hari igihe nyine ushiduka igihe cyakugeranye cyangwa cyakure cyageze cyangwa cyarenze rero mu cyumweru cyashize mbere yuko icyunamo kiba niho nongeye bya bintu biragara abantu bongeye kunyibutsa abantu bajya banyibutsa ngo dukeneye ubutumwa bwawe uzadufashe mu butumwa donc bongera kunyibutsa ko hari cyo ngomba gukora mita mbyibuka ko koko cyagiye cyageze kandi ngomba kubukora mita nibuka n'inshingano narihaye ko uyu mwaka ngomba kubikora ndebye mbone igihe cyo gufata kuko hari ubutumwa mba mpimba bugomba gutambuka igihe cyo kubufata ngo mbuhimbe mbutange no kongera nkahimba ubwo bwanjye butandukanye bwa bundi bizamvuna cyangwa bizantwara igihe bishiduka igihe cyarenze ahubwo mpita mvuga uwatekereza ku ndirimbo nubwo nayo ibitoroshye
ariko ngewe mu buzima busanzwe nago ndu muhanzi wa muzika nta nubwo ibintu by'indirimbo njya mbitekerezaho cyane kuba nabikora ko ni nubwa mbere nari ndirimbye kuva nabo nari ndirimbye ngo bijye hanze ariko naravuze birashoboka ko ngiyewe shaka kugira icyo gitekerezo ariko nkagira abantu banyikije dukora umwuga umwe kandi banyumva bakamfasha tugakora icyo kintu aho kugira ngo mpore ngira wa mutima undiho ugutekereza ko ari ikintu ngomba gukora nk'umusanzu niyemeje ko ngomba gutanga ariko sinkutanga rero nibwo natekereje indirimbo birashoboka kuko indirimbo uko rwose niba nyitekereza singewe uzajya nubwo nzaririmbamo nanjye ako hari abandi bazaririmba hari producer uzaburi biza ari kuyikoraho wenda nge nibere muri gahunda zanjye hari indirimbo iba ifite n'abantu benshi bayikoraho rero naritekereje ntago byatwe n'igihe kirekire kubera ko nubundi ubwo butumwa nsanzwe mbugira inspiration yayo igahitiza heta ntekereza ijambo ngewe donc none nabigenje nanditse nk'uwandika bwa butumwa sa nk'uwandika nk'ubutumwa buri kumvamo ibiri abitero na rufre nk'ubutumwa buri kumvamo none umwanditse nk'ubutumwa ngiye negera producer y'indirimbo ndakubwira ugerageze uburyo ukuramo indirimbo sinzi ibyo by'amabiti singe ndisuze informe ku bijyanye na muzika ariko ko mfite ibyanditse hano birashoboka ko byazamo umusaruro w'indirimbo arabwa byakunda niko nahise avuga ati ni byiza ni n'ubutumwa bwiza kuko mu byukuri numvaga nshaka gukomeza abantu imyaka ishize nkabereka icyizere kandi tugakomera kandi tukerekana ko bitazongera bino bintu hanyuma niko nyine se ayibyazamo umusaruro ikuramo indirimbo nifashisha bagenzi banjye bo muri sinema uwo mbashe gutekereza ko nibura yabasha kuririmba nubwo wenda ntago bi icyangombwa cyari ubutumwa ubutumwa nari mfite muri njye nashaka gusohora nashakaga kwereka abanyarwanda ko ibintu byarabaye biratugora abantu babinyuramo biragorana ariko dufite icyizere ko bitazongera kuko turiho kuba turiho kandi dufite twarize twize ibyiza abambere abakoze biriya bizi bibi bacengezwamo ibibi barabyigishwa imyaka myinshi barabyumva ntabwo ari ibintu byabaye umunsi umwe ngo bite bibi natwe rero dufite igihe cyo kuvuga ubutumwa bw'ihumure no kuvuga ibyiza kugira ngo koko igihe turi kuvuga ibyiza ntibizongere kubaho n'umunsi n'umwe ikindi numvaga nshaka gushima inkotanyi nkundi inkotanyi cyane numvaga nshaka gushima inkota numvaga najyaga twaba tugira wenda amasosiyasiyo mbamo tukajya gusura wenda inkotanyi zamugariye ku rugamba inkotanyi nkagira emosiyo rimwe na rimwe nanirwa no kuba nabavugisha nkumva nyine ni ibintu bindenze kuko bakoze ibintu iyo wicaye ukabitekereza bakoze ibintu njya ntekereza iyo buriya mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kiriya gihe inkotanyi zitaza ibintu byari birimo biraba mu rwanda iyo inkotanyi zitaza byari kugenda gute twari kuba twarapfuye twari kuba nyine igihugu cyacu cyari kuba kuko byari ibintu biteye ubwoba mu by'ukuri ariko ugatekereza guhita ni nka marayika ngewe mbita ni nka marayika murinzi wacu kuko ni nk'imana imana yatwohereje marayika kugira ngo ikize igihugu cyacu ibanyuzemo rero ntabwo twabona ukuntu tubashimira ngewe niyo mbageze imbere rwose barabizi rimwe na rimwe mburi amagambo mvuga nkabahobera iyo bishoboka tukababwira ko tubakunda kuko nta nubwo nabasha kubabwira ko mbakunda kuko barankunda baradukunze baradukiza batuvana mu rupfu ubwo rero numvaga nshaka ubutumwa bwo kukubwira abanyarwanda ibintu ntibizongere ukundi hanyuma dushimira inkotanyi ko zaturokoye nicyo niho igitekerezo cyaje nifashisha bagenzi banjye ntabwo biba byoroshye ni ibintu navuga ngo biba bigoye cyane hanyuma kire uri umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ariko ibyo aribyo byose ntabwo ndibukoze imyaka kuko ibyo aribyo byose ari ukiri mutoya ahubwo se icyo gihe mwari mutuye hehe kugeza wenda iyi saha ushobora kuba hari andi avukiye wenda njye ntazi ukaba uba muri Kigali wenda kubera gushakisha twari dutuye mu burasirazuba mu karere ka Kayonza niho nyine jenoside yabaye twebwe dutuye mu rugo
ubwo nyine mbina bina ariko nyine niho genocide yabayemo nari muto cyane ariko nago ko biri kose iwanyu haba ari iwanyu niho nyine inkotanyi zadusanze hanyuma kuri uyu munsi kire hari abantu aho njye mbona ari umuntu ushobora kwiyandagaza akavuga ati ntago genocide yabaye ati cyangwa se kuki mukora mu bugati habayeho genocide imwe kandi mu byukuri koko amateka y'igihugu cyacu nkuko abigaragaza nkuko benshi tubizi abo bantu babwira iki kuri uyu munsi abagenera ubuhe butumwa nk'urubyiruko ikigaragara cyo nuko baba bigiza nkana hari gihe ingaruka z'icyaha hari gihe umuntu akora ikintu ariko kubyakira bikamunanira birashoboka ko nabo ibyo bakoze bananirwa kubyakira cyangwa iby'imiryango yabo yakoze bananirwa kubyakira icyo nacyo ni igikomere gikomeye kuko impamvu mbivuga yuko ari kunanirwa kwakira ibyabaye noneho bikaba aribo babigize mu ruhare impamvu nuko niba tubona amavideo acicikana buri munsi y'umuntu uvuga ati ngiye nisha abantu abanaba nisha abana urumva uwo muntu yajyaho akirahira ngo nisha abantu 10 nabangaye abeshya niba tuzi impfubyi n'ibintu bigaragara genocide ni ikintu ntago ari ikintu cyabaye bwije ngo buke mu gitondo byarangije kuba ku buryo twavuga ngo turabihakana ni ikintu cyateguwe kandi ntago ari ikintu cyatekerejwe mu munsi ngo saa 10 nimwe ngo gikorwe ni ikintu iyo twiga amateka tunabibwirwa niyo mpamvu ibi bihe bibaho tukongeye tukabisubiramo abatabizi bakabibwirwa abafesi inzu ubwo buzima bakabisubiramo abari bari hanze cyangwa batigeze bari bari mu Rwanda bakabisobanukirwa niyo mpamvu habaho inzibutso zitandukanye kugira ngo twige ayo mateka tubimenye niyo mpamvu habaho ibitabo genocide ntabwo ari ikintu cyateguwe mu isaha imwe cyangwa mu munota ngo tuvuge wenda ngiyewe nawe tugiranye ikibazo akakanya imise nk'ukuta cyangwa ndakwishe ibyo ni ibintu biba bibintunguye nshobora no kuba natekereza nkumva ko ariko ni ibintu byafashe imyaka birategurwa barabyigisha mu mashuri babishyira mu marangamuntu ubwoko urwango barurema mu bantu hahandi ubundi hari habuze gato mbese bari bari standby guhita bakora icyo kintu rero kuko ntago kwica nkeka kwica ni ikintu gikomeye ntago ari ikintu aka kanya niyo umuntu mwamufitanye ibibazo bingana gute umuntu aho ati mwice ngo uhite ubikora ni ibintu wigishwa ukabicengezwa bacengejwemo ubwoko bacengejwamo urwango bacengezwamo inabi ibaremamo hahandi uratekereza umuntu wabaga afite umugore badahuje ubwoko umugore wamubyariye umugore uyakunze akamwica urumva ntabwo ari ikintu cyoroshye hahandi abantu basangiraga babyaranye mu batisimu bakicana rero basebukwe umuntu akava mu rugo akajya kwica kwa nyi ahantu bagushyingiye rero kumbwira ngo urabihakana aka kanya mu by'ukuri njyewe ikintu nakubwira ni uko ni igikomere ufite njye mbyita ibikomere kuko ukuri kwabo kuri mu mutima urabizi ko genocide yabaye barabizi yuko genocide yabaye ahubwo icyo bakora ni ko korosa ibyaha ni nko kuvuga sinzi ukuntu abivuga ni nk'uko wakora ikosa runaka kera tukiri abana cyangwa n'ubungubu hari igihe cyane cyane abana niho bibaho umwana akora ikintu wenda akamena itasi yarwo umenye icyo kintu agahita avuga ati oya nagonye kandi biragaragara ko yakimenye itasi yayimenye uranemo no kubibona ariko agahita ahakana mu by'ukuri ntago aba asa nk'ukubwira ati ntago nyimenye mama cyangwa ntago nyimenye ahubwo ni nk'ubwoba bafite bwo guhita yemera cya kintu kakimenye kuko aba yumva ari ikintu bigiye kumugaruka bikabije rero nkeka ko abantu bapfobya genocide cyangwa batayemera barabize mu mutima wabo yuko genocide yabaye rwose barahamanye n'umutima wabo ariko ibyo umutima wabo utekereza ntabwo ari byo umubiri wabo cyangwa ururimi rwabo ruvuga rero icyo nababwira ni uko hari abatangabuhamya barabutanga dufite abarinzi b'ibihango murabizi bavuga ukuntu none se niba umuntu avuga ati njye nahisha abantu 20 wabahishaga iki se wibaza ko yabahishaga imvura se ngo batanyagirwa nose yabahishaga ngo hari umutingito uhari uje kubarimbura yabahishaga kwicwa
kandi bicwaga nabo azi bari kubica kuko arakubwira ati nahisha abantu wenda 20 kana karaza bakura mu nza sohora bangahe none se nge sinzi naho bahera bapfobye genocide yarabaye pe ariko nibemere ko ikintu cyabayeho sibyo nibemere ko byabaye kuko kugira ngo kiri kintu cyangwa ukire ibikurimo nuko wemera ko hari ibyabaye bitari byiza twanyuze mu mateka y'igihugu cyacu twigishijwe nabi ibabyemere ko twigishwe nabi naborega naga aribo twarigishijwe akakanya turi kwigishwa neza turi kwigishwa urukundo turi kwigishwa ko bitazongera biragoye ka kakanya hazi ikintu cyakubitiraho ngo nimutema abantu ngo dutemane biragoye kuko turi kwigishwa neza turi kubwirwa ibintu byiza turi kubwirwa ko turi abanyarwanda twese turi kubwirwa ubumwe n'ubwiyunge turi kubwirwa ibintu byiza akire ukomaje kukanyibutsa nijoro statine narayimbonye y'umukecuru watemwe hanyuma iyi saha ibintu nka biriya ushaka kubona hari abantu bagifite umutima w'uko cyaki ibintu ubundi cyanze kubavamo iyi saha akaba kivuga ati bwa bwoko mbese reka mvuge ngo akibufite iyi nzika cyangwa se umunabi kandi noneho ikintu kibabaje nabonye ngo yatemwe n'umuntu ukiri mutoya w'urubyiruko ntago byoroshye niyo mpamvu tugomba niyo mpamvu tutagomba muri iyi minsi kwibuka twiciye mu mazu yacu okay wenda turi mu bihe bibi bya corona biragoye ko nyine twongera kwibuka nk'uko mu myaka ishize byabagaho ariko icyo nshatse wenda kuvuga ngo tugomba kwibuka twiciye mu mazu yacu ntago ugomba kwibuka ngo nyine ngo turi mu cyumweru cyo kwibuka cyangwa mu minsi ijana yicare ndyame niba bavuze ngo nitwe imbaraga z'igihugu kandi nikobwa tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo bitazongera nituba benshi ni nkwigisha urukundo nkakubwira ineza nkakubwira ko tugomba gufatana mu maboko nkakubwira ko tugomba gusangira turi umuryango turi abanyarwanda turi bamwe urwo rukundo ni ndukwereka nawe ukarunyereka nyine turiremimo ikintu tube bamwe hahandi nyine tuvuga ko bitazongera ariko nitwibuka igihe cyo kwibuka cyagira koko ukiryamira ukazimya radio cyangwa televiziyo kwirirwa wirebera amafilimi yandi ntazi ubwoko bwayo atagenye nyuma ibihe niho uza kubitana na kakantu ukavuga ngo rwango rukakugumamo nicyo nshatse kuvuga ariko ibihe byo kwibuka reka tubihe agaciro tubiha agaciro nitubifate nka rutine hari abantu bafata ibihe byo kwibuka nka rutine n'icyumweru cyo kwibuka se kizarangira ryari niho hakandi wa mwana yatemwe n'umuntu mutoya niko mbwiye wenda nago ayo makuru ndayabona ariko wenda ndi buyabone ariko niba mu rubyiruko dufite hari ugitekereza kuba yatemana ni umuryango mu rugo aho yarerewe uko biri kose urebye wasanga uwo mwana atari ibintu akakanya atekereje ngo abyuke ateme ahubwo hari ibiganiro wabo bagira hari iyo baganira hari uko bafata ibibi hari uko bafata kandi na genocide uko bayifata rero umwana uburere abuherwa mu rugo sibyo buriya niba abantu bakigera mu rugo bakavuga iby'amoko bakakomeza akavuga ngo abahutu n'abatutsi n'ibiki n'amacakubiri cyane ko ibyo ngibyo abanyarwanda twabirenzeho turi abanyarwanda sibyo nukura umwana wawe umubwira ubwoko bwe uti uri umuki sibyo kandi hagati y'abatutsi n'abahutu byagenze gutya ntugire ngo urarema iki mu mwana se uramuremamo amacakubiri sibyo n'umurema amacakubiri ejo nyine azumva nyine ko icyo agomba gukora kubera ko nyine n'ubundi byagenze gutya nanjye reka mbikore sibyo rero njyewe icyo navuga ni uko ntabwo uwo mwana abyutse mu gitondo ngo akore icyo kintu afite umuryango abikuramo wa muryango wamureze iyo bamurera bamushyiramo urukundo n'umubano mwiza n'urukundo no gushyira hamwe no gufatana amaboko ntabwo bakamwigisha amateka twize amateka mu by'ukuri ubundi bino bintu twize amateka tukamenya aho ibi bintu byaturutse abazungu baraje baturemamo amacakubi batubwira ngo uyu ni iki twese turi abanyarwanda uwo mwana uramutse umubwiye uti turi abanyarwanda ukamwibutsa impamvu mbere twari abanyarwanda nk'uko bisanzwe sibyo dukundana dusangira bahana inka bagira gute sibyo
ariko niba umuzungu arajemo akaturemamo icyo kintu cyubwa ko tukamukurikiza koko ukifata ari ando umukindi umuki ukumva nyine ni ibintu ukabifiringa niho uzabyumva koko ukumva hajemo amacakubiri niba hari urugo muri imisi cyangwa umuryango ukicara akabwira abana icyo kintu atabaremyemo urukundo atabaremyemo gutura abanyarwanda rwose arimo arakorera ubusa nge namubwira ko arimo arakorera ubusa ntacyo bimaze ntacyo uri kurema mu mwana umwana muremwe mu rukundo umurememo ko turi abanyarwanda umukundisha igihugu umwumvishe ko ibyabaye namakosa kandi nibizongere kubaho kugira ngo umwana nanakura azavuga reka nuba ku Rwanda rushya sibyo niba ubundi niba ruri Rwanda rwarakoze biriye Rwanda rwa none ahangaha twebwe turi gukora ibiki reka nuba ku Rwanda rushya nerekana urukundo niba mfite nabo mu muryango wanjye birashoboka sibyo birashoboka nshobora kuba mfite wende nabo mu muryango wanjye bakoze icyo kintu kucyuba twikira bakoze ikosa no bakoze ikosa biragaragara ariko ikosa ntago bivuze ko bo barakoze ikosa ari wowe warikoze ese wowe uri gukora iki kugira ngo ryakosure isibe ese urimo uraho urukundo wa wundi wakorewe ikosa umwereka ko muri kumwe cyangwa nawe uri kumujya ku ruhande nicyo ngicyo umuntu akagombye kuba namubwira mwigisha abantu urukundo mwigisha amateka nimwibahisha urwanda rwacu iki kintu cyabayeho amahano yaratugwiririye ariko twikumva ko nyine tugomba kubyuririraho ngo twumve twagombye kurema amacakubi cyangwa umutima mubi twakagombye kurema inzangano hagati yacu byarabaye abakoze ikosa barahanwa sibyo nabo harabasabye imbabazi nase umuntu ajyana agasaba imbabazi atarakoze icyaha harabicujije aka kanya rwose utanaha n'umuhoro ngo bongere batemane ariko niba umuntu yari mu muryango wawe harimo ibyabaye wikumva wiremo mu mwana rwarwangano ngo uriya muturanyi hari ukuntu amuturanyi badufungishije babafungishije nakosa mwakoze barifashe baraza barafungisha mwebwe witekereza ku muntu wagufungishije ahubwo tekereza we uri hariya uri ya mwana ufite imyaka tuvuge reka wende tuvuge wari ufite umwaka umwe wenda afite 28 sibyo uri ya mwana ufite 28 ese mu buzima bwe ubuzima yanyuzemo bwo kwibana bwo kwirera bwo kutabona uwo umufasha rwa rukundo rw'ababyeyi yari akeneye akagera ku rupfu rega abantu benshi babonye urupfu abantu benshi babonye ababyeyi babo bapfa abantu benshi babonye urupfu bahura na rwabona gutya ariko babasha gukomera barabirenga babasha gukomera atari bo nabo kandi ari iki gihugu cyacu nyine ari inkotanyi nyine zaje ziradutabara zitwigisha ariko ubundi inkotanyi zari zibuze kuba zatubwira ngo namwe nyine mwihorere ibintu bimere gutya bikomeze bibe gutya ariko izo mbaraga bageze zo kudufata bakakwishyuza bakakubwira no nugomba kwihorera gira imbaraga ugomba kwibeshaho iga nk'abandi urumva icyo kintu gikomeye hanyuma mukazajya muturana ngo nuko umuntu wawe wenda afunze bambabarire rwose hanyuma hari umwana w'imyaka 5-6 ubwo ndavuga imyaka yahise uri kujya kwihahira akajya akikura buri kimwe cyose akigabura akijyana ku ishuri akibaza buri kimwe warangiza ukamugirira ikibazo ngo yagufungishije umuntu koko urumva icyo kintu atari urundi rwango uri kureba mama wakagombye kumusanga ukamubwira uti aho bigeze dufatane urunana dusangiye isano reka dusangire n'ibindi aho ubona imbaraga nkeya afite bibaye ngombwa niyo minerivari yo kubimutangira ku ishuri kuko abagombye kuyimutangira n'abahari kandi uzi aho bagiye iyo biba ngombwa wari kuba wanamwishyurira amafaranga y'ibikoresho by'ishuri cyangwa icyo ariko ntibyabayeho kuba bitarabayeho rero mwihorere mukomeze urukundo aho yigejeje uhashime umushimo wabaye umugabo umwereke urukundo umwereke nta kindi rwose ubundi bisaba tugakomeza imbaraga igihugu cyacu iyi never again tuvuga ntibizongere koko na rimwe tukaba abanyarwanda b'ukuri hanyuma tugusanze kuri hapa ho wari waje mu gikorwa kimeze gute byari biteye gute kuri uyu munsi hapa twari twaje muri hari gikorwa cyayobowe n'abakozi ba hapa cyangwa abanyamuryango bayo cyo gutanga ubutumwa twari dufite ubutumwa abantu bakora sinema cyangwa bakina film cyangwa ni mu sinema muri rusange kuko harimo n'abaproducers harimo aba directors n'abakinnyi turi gutanga ubutumwa bw'iminsi ijana ntagaruka uyu munsi gusa cyangwa muri iminsi irindwi gusa
ni iminsi ijana ni ubutumwa bw'icyizere muri iyi minsi dufite insanganyamatsiko ivuga ngo twibuke twiyubaka rero ni insanganyamatsiko twagenderagaho tuvuga donc dutanga ubutumwa bukomeza abantu bijyanye n'iyi minsi ijana hanyuma kire wenda ku mugani we haraba bumva ko iminsi irindwi aba ari iminsi wenda icyunamo cya kabiri kirangiye kutuzi ko bikomeza mpaka mu kwa karindwi ya minsi ijana hanyuma kuri iyi saha isi hari ibindi bikorwa wenda uteganya byaba ibyo gufasha imfubyi abapfakazi cyangwa se n'abandi jenoside y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yagizeho ingaruka cyane ko ni benshi muri rusange ndabiteganya hari ikindi gikorwa nteganya muri iyi minsi ariko wenda reka tuza si byiza buriya tukibonye kuko hari igihe nshobora guteganya umuntu arateganya wenda ntibibe byagenda neza bitewe wenda na kuko muri iyi minsi ntabwo byoroshye turi mu bihe bya korona ibintu byose ntabwo ugomba guhita uvuga ngo koko ndabikora unyura mu buyobozi ukakuruhushya ukagira gute hari igikorwa nateganyaga ariko mu by'ukuri wenda ntabwo biri kera nibiba nzabahamagara tube turi kumwe reka tuvuge ngo reka tubitegereze ku mugana hari n'igihe umwana w'umuntu apanga wenda imana nayo ikanyuza inzira zayo hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro nicyo kintu wabwira urubyiruko ndetse na kwibariza tuzi kwenda kwibuka ndetse twiyubaka iyi saha nka kirenga fina ageze kukiwe nk'ukuntu wenda wabwira wa mwana uri hasi wabuze ababyeyi wabuze abavandimwe wamugira nk'ihenama nawe inama najya wenda reka njye kuri kote cyane wenda y'abana bacitse ku cumu cyangwa abantu bahuye n'urwo rupfu niko njye mbyita kuko bahuye n'urupfu kubona umubyeyi uri mu rugo batema ababyeyi bawe bicwa uri umwana muto ukabibona kandi Imana ikakurokora wageze ku rupfu Imana irahagukura ikintu nababwira ni uko umwana hari n'ababyeyi babaye inshiki babuze abana ikintu nababwira ni uko Imana nyine Imana nyine irahambaye kuri twebwe Imana nyine yabanye natwe ariko ikintu nababwira nuko kuba yaracitse ku icumu cyangwa kuba yanyuze muri ibyo hari abantu benshi bacitse ku icumu babyita cyangwa bahuye n'ubwo buzima bikaba byabasubiza hasi biyita nka hari ibigwari njya mbibona ukabona nk'umuntu hari ahantu ari mu kantu arimo yita nk'aho ari ikigwari kuko ntageze kuri ibi ndi ikigwari ntabwo ari ubugwari kuba waranyuze muri ibyo bintu byonyine ukabasha gufestinga urupfu ukaruvamo ukaba ugihumeka ukibasha kurya ukaryama ukajya mu bantu byonyine ugaseka byonyine akabasha kuba yaseka mu bantu uri intwari ikomeye icyo nicyo nabasha kukubwira urashoboye ushoboye ibintu byose kandi uri intwari icyo nakubwira rero abacu koko baragiye nta kundi twabigenze ntago dufite kubagarura yaba byakundaga twabagarura bakabona u Rwanda rwacu ruryoshye turimo kuko ubu turaryohewe kuko bo babaye mu bihe bigoye babaye mu bihe batotezwa babaye mu bihe babuzwa amahoro babaye mu bihe nabigaga ku mashuri basohorwa ngaho ngo abakina ibiki byose mu marangamuntu bakubaza ngo uriki ariko ubu turaryoshye cyane yaba twagiraga Imana bakabona u Rwanda rwacu ukuntu ruryoshye ariko ndakeka ko n'u Rwanda barimo rubaryoheye aho bari Imana yabakiriye neza icyo nakubwira rero wa muntu wehuye n'iki kintu rwose komera pe haranira ko ahuri umubyeyi wawe aterwa ishema nawe wikumva ko niba wenda waragize igikomere runaka igikomere kiguheza aho ngahuri kihaguheza byuko ukore urashoboye rwose turashoboye dufite Imana dufite n'ubuyobozi bwiza dufite ubuyobozi buduha nyine ubuyobozi dufite ntabwo ari bwa buyobozi bureba mu marangamuntu yacu ngo turi iki si byo wemerewe kwiga mu ishuri ryose ushatse ku isi atari no mu Rwanda gusa wemerewe gukora ahantu hose hashoboka wemere icyo umunyarwanda wese yemere nawe urakemerewe rero wigira intege nkeya ngo urabona ngo njyewe ngo simfite ngo onkre ngo ugira gute oya urifite kandi urahagije kora uzamure na babandi uziko bari hasi yawe
duterane imbaraga niba uri umwana udafite umubyeyi hari umubyeyi harana ukeneye umwana umubera umwana mufatane urunana duhuza amaboko ubundi tuzamuke biragoye ndabizi ko kwigira umuntu umwe bigoye ariko ndabizi ko iyo dufatanyije urunana tuzamuka ndaza nshobora rega nshobora no kubera umwana umubyeyi wabaye inshike kandi nkamubera umwana koko sibyo kandi n'umubyeyi wabaye inshike nawe yambera umubyeyi tukazamurana hanyuma tugakunda igihugu cyacu twige kuba kwibagirwa ntago mvuze ngo twibagirwe ibyabaye kuko nabwo tugomba kubyibagirwa ako twige ko bitaduheramo byarabaye ariko nibiduheremo dukore niduheranwe n'agahinda ntiwicare ngo ubitekerezeho cyane biguherane nibyo kwibuka abacu rwose ni byiza turi no mu bihe byabyo ariko nimbibuka aka kanya niba ndi kubara wenda mfite imyaka iyi niyi ndavuga ati aka kanya nk'ubu umubyeyi wanjye aje yaterwa ishema koko cyangwa yababarana none wowe haranira kuvuga ngo aka kanya hagize n'uwagiye uza yavuga ati wow ni wowe wageze kuri ibi haranira icyo kintu nugiharanira urakura witeze imbere niwe uteze imbere uteze imbere igihugu cyacu ikindi twige nyine kwakira ibiba impande n'impande kandi twige kubana nabo bya kuko hari abantu byabayeho cyane cyane abana imiryango yabo igakora icyo kintu nabo birabaguvuna nabo birabagoye kuba uzi gukura wumva ngo papa wanjye yakoze iki kintu kandi wowe ufite umutima w'urukundo biragoye twereke ko nitwebwe ba mbere burya iyo umuntu agukoshereje ugakomeza umwitaza nago biragoye ko yakwegera ariko nitwebwe ba mbere kubereka ko duhari umutima wacu urukundo uhari turi kumwe nabo turi mu gihugu cyiza kiryoshye cy'urukundo ndumva nashaka ko dukomeze tukibikamo ibyabaye ahubwo ndumva nshaka ko dutekereza iki gihugu cy'uyu munsi tugakora tukiteza imbere nakundi byarabaye nyine ariko tugomba kubirengaho tugakora tukiteza imbere ya ndeka mvuge ngo ni ubutumwa bwiza ndetse muri rusange nanavuga ngo ni inama nziza cyane ku rubyiruko ndetse n'abakiri batoya kuba bakigishwa amateka n'ababyeyi babo cyangwa se n'ababandi badafite ababyeyi nabo tukajya twumviraho hari abakiri batoya nkawe ariko ibyo ari byo byose reka mvuge ngo nyagasani ni umubyeyi sibyo kire umva imana ni umubyeyi n'ukuri kandi iyo wamaze kumenya ko imana ari umubyeyi nta nubwo ibindi bintu byitaho ikindi navuga nuko niba twarigisha inabi yarigisha ugatsinda nge mfite ubutumwa buvuga ngo genocide kugira ngo ibi ni ugutsindwa nge niko mbibara ni ugutsindwa kw'imitima yabamwe nyine ni imitima yaratsinzwe nk'ubu umuntu agira njya numva ngo umuntu agira ngo imitima umutima nama n'umutima wa mutima waratsinzwe umaze gutsindwa habaho icyo kintu rero kuba barigishijwe bagatsindwa njye numva icyo twagombye gukora aka kanya ari nabwo butumwa wenda bwari buri mu ndirimbo yanjye twakagombye kwigisha ineza igatsinda tugakomeza tuyigisha abana bacu bakayigisha abuzuko bacu bakayigisha ineza igatsinda mu gihugu cyacu tugakomeza tufite urukundo n'ineza ibibi bigatsindwa burundu rwose kire ni ukuri reka nkubwire ngo wakoze cyane kandi muri rusange reka nkomeze kwihanganisha abanyarwanda mvuga ngo ni ukwibuka twiyubaka ndetse tunareka guheranwa n'agahinda reka nkubwire ngo wakoze kandi ukomere murakoze namwe kandi namwe mukomere n'abanyarwanda muri rusange dukomeze dusunikize dukomere twese muri rusange Gasaro TV